Mwafashe impumyi. Urabona. Mwogapfa. Ni mu gihe impumyi ni ngewe. Ni muryango, ndabona umwana mu jisho. Reka mbike agafaranga kanjye. Mbese ubwo ayo mafaranga wajyanye wenyine? Ndayajyana nyine wese ko waribira hamwe. Ninde washoye umushinga? Niba wawushoye se niwe bahaye? Uretse wa mugabo, ntubwiye ko yabahaye, ntubwiye ko yabahaye. Tuzanye Imana hagwa n'umuntu baherekane bamo, urumva? Mbwira, ubahaye angahe? Bahaye angahe? Enda fasha, mbwira bahaye, mbwira ayo bahaye. Wa mugabo aguha angahe? Pfunditse angahe kumwe? Ese ko mubaze gahi, ubu ngubu aka kanya mwigize abatekamutwe n'umugore wawe? Umva rero wa mugore we, tugiye gupanga umushinga. Umushinga umeze utareba? Umushinga tugiye gupanga ni uwo gusaba, urumva? Tugiye kugenda wihindure ikigoryi, wihindure nk'impumyi, urumva? Se barama? Baravuzwe nande ku rwasi ko baraba bazi kuri impumyi, kandi babona nanjye ntabasha gukandagira. Uraza gukana nk'impumyi, noneho nushaka wenda wakanura nk'umuhobobo cyangwa ugakanura nk'umutobo. Iyo nushaka ukanura nk'umuhobobo cyangwa ukanura nk'umutobo, gwi ariko ukanura neza kugira ngo hatagira uriza kurikora amakarita rombora. Nibarikora. Hanyuma n'umanete uyambaye wese bagira ngo arwaye amaso. Kandi ntukajyanye igihe kikote kujya nk'ubwiye. Ese si umbwira ngo tugiye guteka imitwe? None si ubwo wambaye gute? Ariko nawe kuba umusimu birakugora. Nyambika. Ego kandebera. Kuba insinda agiye hose. None se si ubona ko ubaye umusimu? Ndakabura gute se? Kanwa nk'umuti. None se ubwo ukanuye nk'umuti, ukanuye nk'umupfu wapfuye, ahubwo wapfuye ahagaze, utagiye gusabiriza ngo wuzuze iki gifu, ko nabonye ufite inda atari iyo guhahirwa, ari iyo guhingirwa, ukaba no guhinga byakunaniye, urabona wakora iki? Ariko ko ntajya nkurusha gutsindagira mu mufuka. Watsindagirwe mu Wowe mufuka. icyo ushoboye imbere ni ikivarisi cyangwa ni ikigunira, tugende. Ah, ngaho shinguka, ngaho uze ushinga inyo hano, sasa amatako nashaka ashyuhe. Gashinga n'imikoni gusa. Buno ubu baraduha, twashoye imishinga yo guhinga iranga, dushoye imishinga yo korora iranga, none uyu mushinga twishoyemo wo gusaba se, aha niko rero. Ah, Ibi byose ni wowe ubinjyanyemo. Oya, no gushaka. Nibitagira icyo bitanga nzagucurika mu mwobo. Iwanyu buriya ntibarogara, iwanyu bararoga. Si Nta nubwo babuhawe nagombaga n'iwanyu se. Ntabwo nagombaga kugushaka ngo njye amahoro. Si babuhawe n'iwanyu? Kareka. Nkundi uza kuba. Abanyamagambo, nakubwiye ngo twaje ku kazi hano, ngo twaje gutera amagambo. Nushaka gutera amagambo nyibutse tugeze mu rugo, kugira ngo nkorane nawe uri kuntuka byaruta tukabireka nyine tugapfira mu rugo. N'ubundi wapfuye kerere urangiye kungwaje ngo yashizeho n'agashoka ngo arasimbiza, aravuga ngo nakewe, ngo nakewe ngiye Umugore, iyo perezida wacu avuga ngo dukuremo amaboko mu mifuka dukore, ibi nibyo tugiye gukora, niyo mishinga. Akorwe mu nda n'ikote. Ahubwo rogotwa ibyo urogotwa, tugende niba Nakubwiye ngo ntusinzire nk'ikigoyi, ukanura nk'umuhobobo, Si ukanura wambwiye ngo nk'umutuku. mbi impumyi? Si wambwiye ko umuntu wambaye amarinete ari ay'amaso? Uragahumire Ubwo ku muraro, ndi impumyi. urakarindagira. Ngaho dore ndasinziriye. Wasinziriye baguhamba se wagicucu, urasinda. Sinakubwiye ngo usinda, nakubwiye ngo ukanura nk'umuhobo cyangwa nk'umutubu. Sininde uri buduhure guhumbaguza umeze nk'umurozi. Kumurena n'abantu banyura hano, ubu twaje kwicara ahantu habi batanyurara. Hasi ubundi hari abantu bahanyura. Ubundi Yesu uko yavuze ngo dutegerereze mu murwa, ahangaha nkaba ndeba atari mu murwa. Urwo se ni uwaso? Ni uwa nyoko. Nta kwe ari kubona najyaga wa mugore wamuhaye iki kugira ngo ngushake, mva nk'ukuntu uri kuncoma. Kagorama iryinyo. Kandi ko nakunguraho umunwa, ntabwo mbishaka singa. Ceceka, ndabona uriya mugabo se ufite ibiraha mu ndabo yaduhara, buriya yaduha. Uri gusaba nde? Umuntu numvise uvuga ufite ibiraha. Ah, nereza. Ntabwo nakubwiye ngo ukanure, zana hano, ntabwo ututse tata kombe, ntabwo ndakubwira ngo uhinduke impumyi, tukajya mbona tukajya tubigabana. Se kutangira. Ndamaze niba nkuye. Imana izakongerera. Ego sha gusa Korera umugisha. nako bagufashe Mumira rwose. abasaba. Ego sha Mumira abasaba. Baguhe rwose wa muhungu wose kugira ngo uyu mugore ntiyahumye ari mutoya. Mumira abasaba. Gira icyo wakora, Imana izakwibukire. Imana iguha imigisha myinshi akabyara Urakoze. uhingu. Imana yo mu ijuru guha umugisha. Urakoze Subizaho. wa mwana wese. Icyo uzajya uyisaba Urakoze izakwibukire. kuzajya Imana. Urakoze cyane. Urakoze enda sha ewe. Sawa sawa. Urumva ari n'igihombo, ahubwo Imana imuha umugisha, subiza aho akuye. N'umwana n'igihombo ahubwo. Noneho ntayanyama. Imana imuha umugisha. Imana Niko se imuhe. wowe ugahombana amano ugashize he? Ntabwo ari akawe, ni akanjye. Ndakuvuga ngo zana amafaranga. Ariko ndaguha amafaranga yo ko baguhaye ibiraho ukanyima. Wowe karahamagara we se bampaye ibiraha, ibiraha n'amafaranga bihurira? Bi nubwo mpumye ku maso, ntabwo twahumye ku mutima. Ni 1000. Ubwo rero Ni zana hano 1000. Tukavunjisha. Ntabwo nakabura. Yewe, ndabona ari 500 rega. Ntabwo ari 500, ni 1000. Mbona amanuka arindagira. Ariko uragira ngo None? ubivemo. Zirinete zanjye kuzishe none Wowe se ubwo wagiye urongera muri iyi gusabuta? Urongera gusabuta? Wagize ngo ni bya biraho maze kurya, ngiye kubivamo. None Ntabwo ndi impumyi. None ko zino nete uzishe, twari twaje mu kazi, ubu tuyasaba dute? Si wowe utumye zipfa se ubu? Ubwo rero ujye gukanura nk'igituba. Izindi. Ndagenda. Gerageza ukanura nk'umuto, haza uduha 500 none ukabibona. Arabiduha se nambaye iki ko amarinete tuyavunye? Kambara injanga, wazambara se gutya wapfa gukinga ku ibyo bitombi by'amaso. Ntacyo, ndajya ndebesha rimwe. Ukareba i Nyanza cyangwa urebe ihanyu uhasha akarindagira. Ngaho ntacyo, reka mbike agafaranga kanjye. None ubwo ayo mafaranga wajyanye wenyine? Ndajyana nyine wese ko wari ibiraha Ninde wenyine. washoye umushinga? Niba wawushoye se niwe bahaye? Biza abagabo muri iri saha mu Ntacyo sha, yajyane. Ahubwo Yajyane. waza guhunga. Yajyane gahunga igihugu abandi bakirimo karindagira. Nta wundi mugira neza Ni wanyura hano ukuvuga ngo agire ugiye icyawe. gusabiriza amafaranga yose uyitsimbeho singo. Ntayatsimba se wowe ko wariye ibiraha ntubibuke ko yuko turi kumwe kandi turi mu Karahamagara. mushinga? Karaho amaguru wa gicucu. Igisambo cy'umugabo. Urasambane n'umusambi. Asambire ku musambi. Urambabaje wambwiwe, njyewe nabyivuze nti siba amazi upanga umushinga. Ntabona niba napfunditse amata. Mbonye undi muntu. Mumyira abasaba. Komeza usabirize. Mumyira abasaba. Ijyanye ibyo bihugu byawe. Mumyira abasaba, agiriye neza impumyi. No, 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 no. Agiriye neza impumyi, Yesu nawe azabagirira neza. Bagufashe rwose. Mumyira abasaba. Baguhe rwose, yababaje wa mukobwa we humye ukiri muto we, wamugira neza, bakugira neza rwose. Mumyira abasaba, ukorera umugisha ku mpumyi. Korera umugisha ku muntu rwose, n'amanete yarapfuye, oya ni njye mubitsiwe. Ntabwo yaya. Wabona ibyo bitoki byawe. Ngo wowe wivanaho. None se? Urakoze, Imana iguhe umugisha, isubize aho ukuye kugirira uba neza muvumo cyangwa impumyi. irindagiye. Imana ikongerere. Wa gicucu. Urakoze cyane. Sigara usabaho ugasabe nyoko we. Basi ngaho nyine ngo ngaho sigara usabirize singo. Ikintu kintaye ahangaha. Singo mwa basi ugira ngo yago. Ubundi iki kintu kizatuma nkura yahindura ubwenge. Ewe. Ko numva se uri kwikungutura nka za ngagi zo mu birunga bita Ariko bitobere. nta kibazo, nta kibazo sha. Ni ikintu cyo mu mwunga arashamaze. Kugira ngo se Ubu kugira ngo se hari nagikohore. ikibazo. Nambirindo wa nambo numaze gukora amafaranga arenga 2000. Si wowe wanyigishije umushinga? Ko ntayibi ko nyine uranterura none ngiye gusa mwafashe impumyi mwoga. Urabona Pfa. ni mu gihe impumyi ni ngewe. Ni muryango ndabona umwana mu jisho kwesha abajyango sinagusa ubundi nateguye ino mishinga yo gusabiriza gutya abagani tujya guca ku muhanda noneho dusabiriza amafaranga yose baguhaye ukayapfundika ku rutenge, ubwo uba wumva ari wowe ukeneye kuba amafaranga. Ariko hari washonje, ubwo se urimo uravuga gute? Uyu ni umushinga, ahubwo warakoze kuwiga. Cikabaza uriya mwana waza nkakubwira sha. Makuru ntabwo abona, nushaka umwihorere, kumusubiza si ngombwa. Njye. Pasiteri yarapfuye. Yapfeshejwe n'iki? Yewe, kugira ngo nawe dayimoni biwa, nagira ngo umunsi ganiriho njye kwihagarika, kugira ngo Imana nahereka nshaka kwihagarika, ariko nari nabuze uko ngenda, nabuze mama ndamusiga nkatabona sigarana nani wakwihangana ukamunsigariraho noneho. Ahubwo Nkibuka. Urashaka kunta hano? Eh? Urashaka kunta hano? Ntabwo muri uzi karindagira mbara. Ese kuri kumuto? Eh, ntabwo ndi kumutuka, ndi kumutera umutoma gusa, nta muto. Imitoma nsa nuko kabaye pe. Ba mwana none se ngahicara hano munsigarire. Ntutinde, hari ahantu ngiye kujya. Eh, ntabwo ntinda, ntambuke hano. Ese uko umunyuze hejuru? Ntabwo munyuze. Kikiza. None se mama, wahumye ute? Nta nyishaka kuriya mugabo nahise muma, sinzi ibintu banteye mu maso. Ni ibiki? Niba ari Se? ibinyabingi byabo bantongereye, niba ari ibiki, sinzi ukuntu byagenze. Nese ubwo ngubwo mubayeho? Tubayeho gutya, twicara ku muhanda tugasaba. None se ntabwo yajya kumukaza akaza mu karere? Kugira ngo umuntu wariye ibyo yasabirije yajya gukora iyindi mirimo? Yampaye inka rero hasi nyarambegeta umugore agahindara yandebye nabi, uzi ko ari we kajya kumubaza impamvu yicaye hariya. Ah, mukomere nyirambege, mukomere, natanyikiriza bya. Ntabwo mbona. Kuva ryarese uyu nguyu ejo bundi twajyanye gusenga, ari no gusoma mu gitabo, asoma neza, araririmba muri korari. Imana izagukubita 100. Nishaka izankubita 90 cyangwa 10,000. Ahubwo niba yarwaye na sida, noneho si gusa cya sida niyo yatumye uhuma. Nteye n'umwaku. Si ngaho batangiye kunuka, njye nguteye umwaku mu rugo, dutera imyaku. Ubundi uvuka hehe ko nuvura igiteramwaku gika? Nyirambegeti, nyirambegeti, agutya nabinaho. Abandi bose baraza bakama ntacyo bavuze, ariko wowe ayo ni amagambo Naguha gute kandi tuziranye muri karitsiye? Nziranye Hose. nawe hehe? Uri umuturanyi, unsaba umunyu nkaguha umunyu, mwaza kurahura iwanyu. Uretse wa mugabo, ntumbwiye kuba yabahaye, ntumbwiye kuba yabahaye, kuzanye Imana hagwa n'umuntu baherekare bamo, urumva? Mbwira ubahangahe, bahangahe, enda mfasha, mbwira abahaye, mbwira ayo bahaye wa mugabo, aguhangahe, pfunditse angahe kumweko? Ase kamubaze gahi. Eh? Ubu ngubu aka kanya mwigize abatekamutwe n'umugore wawe. Nari mvuye kwirebera ibijumba byanjye, nsanga baranabyoneshye, wasanga nabikuye ko musigaye bafite inzara mbi aho mugeze Bambwira ko gusabiriza. ari abatekamutwe. Ubu ngubu imirimo yose mufite turadikanyije, mwanze guhinga ngo mutegereje ngo kuza gukura abantu mu mufuka. Ah, wese urakigira iki ko bakuvumbuye? Eh, komeza kwivumbuye. Twawunereye wa mugore we, vanemo gumana neza. Mwari muzi ko muranubura nanjye. Reka kwijijisha, twamenyekanye.